Hello guys, welcome to Yiga Excel. Uyu munsi ngiye kubereka uburyo bakora kalendare muri Excel, dynamic calendar, ku buryo iyo kalendare ushobora kuyihuza n'izindi functionalities bikavamo system igukorera ibintu mu buryo bworoshye, nk'andi ma template tumaze iminsi tubona. Ubwo rero reka dutangire, ariko mbere yo gutangira ndabibutsa gukomeza kunshyigikira guys, musubscribinge. So reka tubanze tudesigninge uburyo aho turi buyishyire. Uvuga ngo turakenera ama columns arindwi yo kujyamo iminsi 7. Kaduhere kuri column ya B. B, C, D, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, katuyigabanye tuze gushyiramo days. Reka mpere hano. Monday, and then hano Excel ihita ibyumva, kankurure nuzuze n'ahandi bigeze kuri Sunday. Okay. Sunday. Iminsi igize icyumweru turayibonye. Noneho hano reka iyi row nyigabanye kugira ngo haze gusigaramo umwanya hagati y'ukwezi n'umwaka n'iminsi. Ibi byo ni design, nta birenze. Gusiga row no kutayisiga byose ni kimwe, nta kintu kirimo. Ariko hano turamerginze n'aha turamerginga kugira ngo bijyemo. Aha ngaha turashyiramo wenda umwaka wa 2025. Reka tuhatere n'akarange bibe bisa ukuntu gutandukanye. Aha rero ho turashyiramo amezi agize umwaka. Dushobora kubanza gukora lisite y'amezi hano ku ruhande, September, November, December. Noneho aya mezi tukaza kuyifashisha tuyazana muri drop down tugiye gukoreramo hano. Turajya muri iyi cell, tugiye kuri data, turebe data validation tuyiclickeho, haze kano ka dialog box hano kuri allow, duhitemo list, data muri list, turebe source yayo, tuze duhitemo ya liste y'amezi tumaze gukora. Niturangiza twemeze OK. Hano harahita hajyaho drop down irimo iriya list, ku buryo twaza guhitamo buri mu kwezi dukeneye. Alright, reka naho tuhaformatinge ukuntu. Tuhaformatinge, reka dushyiremo ubururu, font tuyigire umweru. Okay, reka tubyongerere font n'aha ngaha. Reka tuboldinge. Okay, n'aha rero naho tuhashyiremo akabara ka blue ariko yo yererutsemo. Font nayo tuyigire umweru. Okay, noneho reka tubanze dukore, okay, hano hari bujye amatariki. Dukoresha ama rows 6 ari bujye mu ibyumweru bigize ukwezi, nubwo ibyumweru ari 4, ariko hano dukoresha ama rows 6 dushyiraho n'ayo guteganya, and then n'ama column 7 ariyo agize iminsi 7 y'icyumweru. Naho twaformatinge dushyiremo akabara kano, wenda dushyireho borders. Dushyireho borders z'umweru, turashyiraho borders z'umweru, umweru ca ca. Okay, nice. Okay, nice. Noneho turaza hano iyi cell dukoremo reference, kadukoremo reference ya date. Turi bugende tureberaho, turakoresha formule ni amaformule, turakoresha function ya date value, date value. Noneho one, umunsi wa mbere, and duhitemo cell irimo ukwezi and cell irimo umwaka. Iyi niyo formule iri buduhe reference y'umunsi wa mbere. Dukande enter. Aha hariya nashyizemo virgule itari ngombwa, hano hagomba gukoreshwamo and gusa. Okay, ni reference y'ukwezi. Good. Noneho turangije, turaza hano muri cell ya mbere, naho dukoreshemo formule iri buzane amadate, ikayuzamo hariya ya sequence, function ya sequence. Noneho turebe ama rows atandatu, ama columns arindwi, duhitemo ya date yacu ya reference, dukuremo weekdays, weekday, aha ya date ya reference dushyiremo kabiri. Iyi kabiri tugiye gushyiraho ni itubwira ino bwiriza, ni ukuvuga ngo irahera kuri Monday igeze kuri Sunday, ari dushyizemo rimwe yahera kuri Sunday ikageza kuri Saturday yakorera kalendari, ariko hano kuko twahereye kuri Monday kugeza kuri Sunday, reka duhitemo kabiri kabiri. Noneho turagenda duteranyaho umunsi umwe, nyuma tubyemeze nawa exact match cyangwa se byenda guhura, then dukande enter. Tayari hano amadate ahita yiyuzuza, ariko muri format y'imibare. Dushobora gukanda control 1 hakaza format, kanda hano kuri number, tukajya kuri custom, hano tugashyiramo D kugira ngo bize muri format y'imibare isanzwe y'amadate. Okay, aha birahita biza gutya. Reka noneho dukoreshe noneho turakoresha conditional formatting dukuraho aya madate y'ukwezi kubanza n'aya madate y'ukwezi gukurikiyeho yajemo. Turaselectinga ahari amadate hose, tujye kuri conditional formatting, new rule, duhitemo classic. Aha njye ndi gukoresha iMac, ariko ku bantu bakoresha window conditional formatting bazibona bitandukanye, ariko uhita ubibona iyo urimo gukora, uhita ubibona wowe ahantu uzinjira uzahita ubona aho guselectinga izi format, uhitemo use a formula to determine which cells to format. Hano dushyiremo formule ivuga ngo bihwanye month, duhitemo hano cell ya mbere, dukureho utu tumenyetso tw'utudolari twa absolute cell, tuyigire reference. Turiya turayifixinga, ariko aha ngaha tuba tubikuyeho kugira ngo, impamvu tubikuyeho, tutabikuyeho ibintu twaba tugiye gukora ntabwo byakwapplyinga muri kalendari yose, byakwapplyinga kuri iriya cell yonyine. Niyo mpamvu tugomba gukuraho turiya dusinye tw'amadolari. Noneho dushyireho utumenyetso twa biruta na birutwa, dushyireho month, noneho duhitemo ya reference cell, ariko ya reference cell yo turayigumishaho turiya tudolari kuko niyo yonyine turimo kwireferaho, ntabwo dushaka ko. Biza kuhindagurika ngo bive muri iriya cell niyo turimo guhitamo. Noneho duhitemo ibara, duhitemo custom dushaka ko iba kuri iyo mibare y'ayandi mezi arengaho. Dushobora kugira font tukayihindurira ibara nka kwa kundi biba bimeze muri kalendari, bibe bisa bitagaragara neza, imibare bitagaragara neza. Ushyiremo kariya kabara kijimye. Okay, like this. Ariko noneho ndabibujije cyane, ariko it's okay. Ubu noneho kalendari iri gukora dynamic. Ukwezi duhitamo, imibare irishyiraho. Niyo twahitamo umwaka washize, isi irimo guhindagurika. Uyu munsi turi July, see? Uyu munsi turi mu kwa karindwi. Dushobora no gushyiramo condition formatting iri buhighlightinge umunsi turiho. Turanyura muri ya nzira ya condition formatting, nanone dukoreshe formule, use formula to determine. Noneho yo iraba iri bihwanye date, dukureho twa tuntuza, twa tumenyetso, kugira ngo bize gukwirwa muri, bize gukora muri kalendari yose. Noneho dushyiremo today, reka dushyiremo green, bijyemo green, condition ize kuza ari green, tugire okay. Umwaka turi 2025. Okay, kuri 6, turi 6. Urabona ko hahise hiya umunsi turiho ubaye highlighted. Uku rero niko dukora kalendari. Iyi kalendari rero ushobora kubaka indi système hano muri Excel, ukayiconnecta n'iyi kalendari, bikajya bikorana nk'uko twabonye amatemplate amwe twagiye tubona twubatse, ari nka booking system twubatse. Mu by'ukuri ziriya kalendari zayo ni ubu buryo twayubatse. So iyi reference ushobora kuyihisha kugira ngo bigaragare neza. Control 1 kugira ngo tujye muri format cells, tukaza muri custom, tugakuramo hano general, tugashyiramo utu tudomo, akadomo na virgule dutatu, then tukemeza. Hariya biba bibuze. N'iyi twayihide, n'iyi dushobora kuyihidinga, hide. You see, iriya column dushobora kuyihidinga kugira ngo bye kuba bigaragara ahantu imibare iri kuva. Ariko icyo gihe iyo ubikoze gutyo, wirinda ko hazagira ahandi hantu aha iyi cell, ukabyirinda kuba hari ibindi bintu washyiramo, ukaba uzi ko ariho harimo reference y'amadate. Tayari kalendare tukaba turayikoze, yihindura dynamic muri Excel. Murakoze rero, mukore subscribe, musharinge, kandi mumbaze ibibazo, mumbwire ibyo nabakorera ubutaha.